Kaze mu makuru avugwa mu mikino. Mu karere ka Kamonyi, abana 90 bazamuwe mu ntera n'umukino wa karate bakoreshejwe ibizamini, baravuga ko babonye impano zishobora gutuma bahagararira u Rwanda ku ruhando mpuzamahanga. Alex Namahoro. Iyi bakina ni Wadoriyo, imwe mu mashuri agera mu 10 akina karate. Mu bihugu bikomokamo karate nko mu Buyapani wahasanga bakina ibyitwa Gojoriyo na Shitoriyo. Mu Rwanda ho iyi Wadoriyo na Shotokan nibyo bimaze gutera imbere. Ababyeyi mu karere ka Kamonyi bavuga ko abana bamaze kugaragaza impinduka mu myitwarire nyuma yo kwitabira uyu mukino. Ariko nk'uko abana bakubagana cyane b'abahungu, twagira ngo byibuze bari kumwe n'abandi bana bamenyane, bakinane, amenye uko yabana n'abandi bana, ndetse siporo inamufasha mu bijyanye n'imyigire, mu gufungura ubwenge, kuko ni umukino mwiza cyane. Ubwo yarahindutse ibijyanye no kwitonda, ikinyabupfura, kubaha mu rugo, gufata cyane, kuko no mu ishuri byagiye bihinduka, agerageza kugira amanota meza cyane. Ni umukino wagaragara nko kurwana, ariko Munyentwari Edouard, umwe mu babyeyi bafite abana bazamuwe mu ntera, avuga ko ku bufatanye n'abatoza bubaka abana b'abanyamahoro, ariko bashobora kwirengera basagariwe. Utunze abakaratika 10 mu rugo iwawe ari abana bawe, uba wizeye ko ufite umutekano wose, ufite abana bafite disipurine. 7 za karate, uyu akaba ari umukino urimo kwifashishwa mu kurinda abana n'urubyiruko ingeso mbi, ariko bakanagaragaza amarushanwa ku rwego rw'igihugu ndetse n'amarushanwa ku rwego rw'isi, cyane cyane ko muri club twari turi kumwe hano hari club yafashe umudari wa 3 ku rwego rw'igihugu mu bana, ariyo club ya MVK ikorera i Musambira. Sensei Mugwaneza Jean Marie Vianney, umukinnyi wa karate akaba umuyobozi wa club yitwa Seishen mu Rwanda, avuga ko izi club zikwiye gushyigikirwa kuko arizo zivamo abakinnyi bahagararira igihugu mu mikino mpuzamahanga. Nta handi hantu rero buriya igihugu gishobora gukura abakinnyi, haba abakarateka cyangwa se n'abandi, uretse mu mpano z'abana batoya. Hano mwabonye yuko hari abana batoya bakina karate. Aba bana bafite impano, kandi uko bakura niko impano zigenda ziyongera bitewe n'ubumenyi bahabwa, ari abarimu ba hano cyangwa se n'abandi bahura nabo. Abana bahuriye mu gikorwa cyo kuzamurwa mu ntera kuri uyu wa 4 Kanama ni abakinira karate mu matsinda 3 cyangwa clubs atorezwa mu mirenge ya Musambira, Gihinga muri Gacurabwenge no ku Mugomero muri Rugarika. Alex Namahoro ku Kamonyi. Arakoze cyane Alex Namahoro. Mu karere